Nizo rero inama icumi cyangwa se ibintu icumi nakoze kugira ngo ushobore gutakaza ibiro birenga icumi mu gihe kingana n'iminsi 30, turusheho no kuba fit dusubire kuri taye. Nshuti bakunzi ba Tugendane TV, ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze mu gice cyahariwe ubuzima. Uyu munsi nahisemo kubakorera video nanone yerekeye ku rugendo nakoze kugira ngo ntakaze ibiro birenga icumi mu gihe cy'iminsi 30 cyangwa se mu gihe cy'ukwezi. Iyo video irashingira ko yo nakoze ubushize mwakunze cyane, yagaragazaga nanone urugendo nakoze kugira ngo ntakaze ibiro byarengaga 20 mu gihe kingana n'amezi 3 cyangwa se iminsi 90. Nyuma ya harya rero naje kongera nsubira inyuma, ndongera nsubira ku biro 90 nari mfite na mbere, ariko hanyuma umwe mu bakunzi ba Tugendane TV aza kumbaza, aranyandikira kuri Facebook ati se ko mperuka ari we wajya gutwigisha uko twagabanya ndetse uko twagabanya ibiro ndetse tukiyitaho, none ko mbona nawe kandi wongeye wasubiye hahandi. Ubu ngubu rero niwe watumye nongera kubitekerezaho, ariko nanone bitewe n'ibibazo nanjye nari ntangiye kwiyumvamo mu mubiri mu buzima bwa buri munsi, ntangiye kujya mbabara mbona ntameze neza ntumeka nabi, nibwo nahisemo kongera gutangira uru rugendo. Ni muri urwo rwego rero uyu munsi nifuje kubagezaho ibintu icumi cyangwa se inama icumi nakoresheje cyangwa se uburyo icumi nakoresheje bwamfashije cyangwa se zamfashije gushobora gutakaza ibiro birenga icumi mu gihe cy'iminsi 30 gusa. Ntabwo ari ukuvuga ngo yenda narekeye aho ngaho, n'ubu ngubu ndakomeje. Ubwo rero ntimucikwe, nimuze turebere hamwe ibi bintu hanyuma tubungabunge ubuzima bwacu. Ikintu cya mbere nakoze muri uru rugendo ni ukwiyiriza. Kwiyiriza burya bitandukanye no kwirirwa ubusa. Kwirirwa ubusa ni igihe udafite icyo urya, ariko kwiyiriza ni ukwirirwa ubusa ku bushake. Iki gihe rero nanjye nahisemo nafashe umwanzuro cyangwa se mpitamo kwiyiriza nkajya mfata ifunguro rimwe ku munsi mu gihe kingana n'ukwezi. Ibi byaramfashije cyane muri uru rugendo rwo gutakaza ibiro, kuko nibwo nabonye yuko byihuse cyane ugereranije n'uko nari narabikoze ntiyiriza. Kwiyiriza bifite n'ibindi byiza kandi byinshi ku byerekeye ubuzima bw'umuntu. Icya kabiri nakoze ni uguhindura imirire. Guhindura imirire nabyo ni ibintu by'ingenzi cyane iyo watangiye uru rugendo rwo kugabanya ibiro cyangwa se gutakaza ibiro. Guhindura imirire mvuga ni ukureka ibintu by'amasukari, ubu ngubu sinkinywa isukari, sinatekereza yuko nzongera kuyisubiraho, hanyuma no kureka ibintu by'amavuta menshi hamwe n'ibindi byitwa carbs, sinzi mu Kinyarwanda ukuntu babyita, birimo nk'umuceri, za kawunga, ibyo bintu byose, ahubwo nongera kurya imbuto nyinshi hamwe n'imboga. Ibyo nabyo nabonye byarabaye by'ingenzi cyane mu byamfashije kugira ngo ntakaze ibiro byinshi kandi mu gihe gitoya kingana n'ukwezi. Ikindi kintu cya gatatu cyamfashije ni siporo cyangwa se gukora imyitozo ngororamubiri. Maze iminsi nkora amavidewo agaragaza amasiporo nkora. Ni amasiporo cyangwa se imyitozo mu by'ukuri maze amezi agera kuri 3 nkora cyangwa se ane, ubu ngubu ari hafi kuzura. Amasiporo adakomeye buri wese yakora kuko asaba igihe gitoya kandi akaba anagusaba no kuba wayakorera aho uri hose, haba no mu rugo bitagusabye kujya muri gym, kubera yuko nanjye uyakora nta mwanya ngira, ahubwo ni muri salon, ni mu gikoni, ni mu gikari, aho mba ndi hose mu rugo mbonye akanya nkoresha iminota iri munsi y'iminota 15 hanyuma nkakora ako gasiporo ariko ka buri munsi. Siporo rero nayo nabonye ari ikintu cy'ingenzi kandi cyamfashije cyane muri uru rugendo rwo gutakaza ibiro mu gihe gitoya. Ikindi kintu cya kane cyamfashije ni ukunywa amazi menshi. Babandi mudakunda amazi murabyumva namwe. Amazi menshi ni meza, nanayavuzeho n'ubushize muri video y'ubushize mwakunze. Aragenda iyo umuyanyweye ari menshi afite akamaro kenshi mu mubiri wawe, kuko icya mbere agufasha kumva usa naho wijuse cyangwa se uhaze, bikakurinda kuguma kurya bya buri kanya ari nabyo biturukaho umubyibuho hanyuma cyangwa se kwiyongera ibiro, kandi nanone akagenda koza mu nda ya bya bindi byose wariye cyangwa se bya bindi byose wariye akagenda akabyoza akagufasha
gusukura mu nda na ndetse agafasha no mu igogora. Iyo wariye amazi burya ni ingirakamaro, cyane cyane iyo watangiye urugendo rwo gutakaza ibiro cyangwa se kugabanya ibiro. Abahanga bavuga yuko byibuze umuntu mukuru yakagombye gufata ibirahure 8 by'amazi ku munsi, ariko hari igihe nyine nisanga nanjye bitanshobokeye, ariko byibuze ndagerageza nkabona yuko byanze bikunze bujya kwira mfashe ibirahure bigera kuri 7 cyangwa se 6 bya buri munsi. Aha, ikindi kintu cy'ingenzi cyangwa se indi nama ya 5 yamfashije cyane cyane muri uru rugendo, niyo kujya mu magroupe cyangwa se mu matsinda y'abantu duhuje icyerekezo, y'abantu duhuje urugendo. Aya matsinda icyo agufasha ni ukugutera intege, kugutera umwete, kugutera ishyaka, kugutera guharanira kumva yuko icyo wiyemeje ugomba kukigeraho. Murabizi yuko ubu ngubu ntabwo bigisaba yuko abantu muba muri kumwe kubera ikoranabuhanga ryaje. Aya matsinda yose ari kuri social media: Facebook, WhatsApp, Instagram, TikTok. Ama social media ni menshi, sindi bigisaba yuko abantu bahura mu by'ukuri kugira ngo bashobore kuba bakorera ikintu hamwe, ahubwo ni ugukora group cyangwa se tsinda rikaba riri kuri social media runaka, nawe ukaba urimo ugashobora gukurikira ibyo iryo tsinda rikora umunsi ku wundi. Ni muri urwo rwego rero njyewe ubu ngubu ndi mu magroupe agera kuri 3 cyangwa se amatsinda 3 y'abantu duhuje icyerekezo, duhuje urugendo, dufatanyije urugendo rwo gutakaza ibiro, rwo kwiyitaho, rwo kugira ngo umuntu arebe yuko yagira ubuzima bwiza. Hari groupe imwe ndimo ikomeye cyane, inarimo abantu bamaze imyaka 5 no kuzamura bakora ibi bintu. Kubera yuko iyo ukora bino bintu wenyine cyangwa se uri urugendo iyo utangiye wenyine, ugera aho ngaho ugacika intege, ukabura ugusunika, ugutera imbaraga, ugutera umwete wo gukomeza. Ariko nyamara aya magroupe cyangwa se aya matsinda icyo akora, abarimo abandi bantu muhuje urugendo, ni muri urwo rwego rero bagufasha kugusunika. Nkatwe icyo dukora, iyo ngiyo nari mbabwiye, ndimo imaze imyaka 5 no kuzamuka, dufite umucoach Liliane. Coach Liliane, ndagusuhuza kandi ndagushimira cyane by'umwihariko kuba warashyize muri iri tsinda ririmo riranyubaka muri ino minsi. Ibyo maze kugeraho byose mbikesha iyi groupe yawe, cyane cyane by'umwihariko nk'iyo ngiyo ya Liliane. Uko ikora, irimo abantu batandukanye bari mu bihugu bitandukanye. Hari abari muri Amerika, bari muri Canada, bari mu Burundi, bari mu Rwanda, bari UK, bari ahantu hatandukanye ku isi. Ariko buri mumambure cyangwa se buri muntu uri muri iri tsinda, ku buri munsi agomba kubona yuko akoze siporo cyangwa se akoze imyitozo, hanyuma akifata ifoto akayishyira muri ya groupe, ku buryo nyine abantu bose babona ko wakoze, ko hari icyo wakoze uwo munsi. Hanyuma nanone ibyo wafunguye uwo munsi cyangwa se ibyo wafashe uwo munsi nabwo bakabishyiramo, ariko byose cyane mbona kenshi dukunze gushyiramo amafoto ya siporo twakoze. Hari app runaka biriho siporo dukoresha, hanyuma tukagomba kuzikora tukazishyiraho buri munsi. Ubwo murabyumva rero, iyo utakoze uba ugomba kugira icyo reportinga cyangwa se icyo ugaragaza wakoze. Ariko iyo urimo muri uru rugendo wenyine, ntabwo ugira uwo muhate cyangwa se iryo shyaka cyangwa se izo mbaraga, kubera yuko uzi ko ni wowe wenyine ubyibaza, nta wundi muntu uri bubikubaze. Uyu munsi ntukore, n'ejo ntukore, ukavuga uti nzaba nkora kuko nabonye umwanya. Kandi mu by'ukuri wakagombye kugenda ukora buri munsi kugira ngo urebe yuko umubiri wawe cyangwa se ubuzima bwawe bugira icyahindukaho. Hari indi groupe iri kuri Facebook, irimo niyo cyane cyane nakuyemo amakuru y'ibyo kwiyiriza, yamfashije cyane cyane cyane. Iyo groupe nini y'abantu ntazi, nta n'umuntu ndavugana nawe muri bo. Biratangaje ariko ni byiza, kubera yuko abantu bose bayirimo ntabwo baziranye kumenyana ko kubonana, yenda ngo bavuge yuko bari bahura bakabonana bakavugana. Nibe niyo ngiyo yo kuri WhatsApp ya Liliane turavugana, ariko yo kuri Facebook irimo abantu benshi benshi cyane cyane baba muri Amerika. Yo ikora ibyo kwiyiriza gusa, na siporo barazikora ariko cyane cyane bo bibanda ku kwiyiriza. Iyo rero nayo yaramfashije cyane, niyo nakuyemo amakuru menshi yerekeye kwiyiriza. Ubwo nyine akaba ariho navugaga yuko
Ya, amagroup arafasha, afasha gutera umwete, afasha kugusunika, akagufasha gutera, kumva utari wenyine muri uru rugendo, kuko mu by'ukuri ni urugendo rukenera imbaraga no guhitamo no gufata imyanzuro ikakaye no kwiyemeza no kugira discipline. Ibyo byose rero udafite abandi bagutera courage cyangwa se bagutera imbaraga n'umwete n'umuhate, ni hahandi nyuma ubitangira uko kwezi ugutaha ukaba wabivuyemo kuko ubirimo wenyine. Ayo matsinda rero nayo yaramfashije. Nanjye rero hari itsinda ryanjye maze gukora ry'abantu bagitangira, abatangiza itsinda ry'abatangizi. Turi ku rwego rumwe, nababwiye yuko iryo ndimo riri hejuru cyane, ariko noneho mfite n'iryo ndi riri ku rwego rwanjye, nanjye ngerageza gusunika no gufasha kugira ngo turebe natwe ko hari icyo twakwigezaho. Namwe rero nkaba mbararikira cyangwa se mbashishikariza, uwaba yumva yifuza kujya muri iryo tsinda yanyandikira muri comments, hanyuma tukavugana nkamushyira nawe muri group, tugafatanya urugendo ubwo kwiyitaho no gutakaza ibiro cyangwa se no kurwanya umubyibuho ukabije. Ikindi kintu cyamfashije cyangwa se indi nama ya karindwi nabagira ni ugufata amafoto. Amafoto mvuga aha ngaha ni amafoto ya mbere n'amafoto ya nyuma, mbere y'uko utangira urugendo ndetse na nyuma y'uko urutangiye n'aho ugeze ubu ngubu. Ayo mafoto iyo uyarebye agutera imbaraga, cyane cyane iyo ureba urugendo umaze gukora, aho wahoze, aho wavuye n'aho umaze kugera, bigutera imbaraga zo gukomeza kugira ngo ugere ahandi runaka wiyemeje, kuri ya ntego y'ibiro runaka, y'ubuzima runaka wifuza kugeraho. So aya mafoto rero njyewe ndayafite mu bwinshi, ndetse no muri ya matsinda nababwiraga, muri ya magurupe njyewe njyamo nkabasaba, nkababwira nti munyereke amafoto yanyu kuva aho mwatangiriye n'ubu aho mugeze, kuko njyewe iyo nyarebye antera imbaraga zo gukomeza n'umuhate kugira ngo nanjye azagere aho ndeba bagenzi banjye bamaze kugera. Ni muri urwo rwego rero njyewe aya mafoto amfasha, kandi nkaba nizera yuko ashobora no gufasha undi muntu uwo ari we wese waba wahisemo kuba yatangira uru rugendo nk'icyo kwifashisha mu by'ukuri cyagufasha kugira ngo usoze neza cyangwa se uwugumemo uzagere ku ntego wihaye. Nizo rero inama icumi cyangwa se ibintu icumi nakoze kugira ngo ushobore gutakaza ibiro birenga icumi mu gihe kingana n'iminsi 30. Ubwo ni igihe gitoya nafashe, ariko mu by'ukuri maze gutakaza ibiro birenga 20 mu gihe kingana n'amezi 4, kubera yuko natangiye mu kwezi kwa gatatu, ubungubu turi mu kwa karindwi, mva ku biro 90, ubungubu nkaba maze kugera ku biro 79, kandi intego mfite ni ukugera ku biro 75, hanyuma nkanabizirikira aho ngaho, si njye munsi cyangwa se ngo njye hejuru y'ibyo ngibyo. Tugomba kwiyitaho rero kugira ngo ubuzima bwacu burusheho kuba bwiza, kandi natwe ubwacu turusheho kuba beza, turusheho no kuba fit, dusubire kuri tari. Mwakoze cyane rero kubana natwe uyu munsi, naho ubutaha Imana ibarinde.